hari abayobozi b'amakomisiyo aho bari mu bipangu byombi bahaguruke amakomisiyo yose hari abayobozi b'amatsinda y'isangira buzima nayavuze mu kanya 19 mu gipangu cy'abagabo 7 mu gipangu cy'abagore aho bari bagejuru abasuhuze hari abayobozi b'imiryango dufite imiryango 8 y'abasenga aho bari haba mu gipangu cy'abagabo n'igipangu cy'abagore bose bahaguruke abasuhuze dufite amakorari 3 ayo makorari 3 haba mu gipangu cy'abagabo arahakorera no mu badamu agakorerayo ni nayo yihuje uyu munsi yaturirimbiye yibumbiye muri korari imwe mpuza makorari yafashe izina rya Keri mutagatifu Tereza w'umwana Yesu ni bagejuru babasuhuze hari n'indi mirimo myinshi ikorwa tudashaka kurondora muri uyu mwanya ariko ibikorwa byose bya Kiliziya tugerageza kubikurikirana byose uko bimeze tubashimiye rero turabashimira cyane mwebwe mwese abaje kwifatanya natwe muri ibirori by'uyu munsi mwiza utazibagirana ngo Kristu nakomeze ature mu mitima yanyu murakoze murakarama Nyiricyubahiro Musenyeri Mwepiskopi wa Diyosezi ya Butare Nyakubaha Musenyeri Gisonga cya Episkopi Nyakubaha Komiseri muri ACS Nyakubaha Musenyeri Omoniye Banyakubaha Basaseridoti n'abandi bihaye Imana Nyakubaha Muyobozi w'Igororero nabo mufatanya kudufasha muri iri gororero Bashyitsi bahire ba Kristu bavandimwe Kristu yazakuzwe Yanange muri uyu mwanya nishimiye kugira ngo nunge mujya mugenzi wanjye Perezida wa Centrale kugira ngo nshimire hari ibyo mushobora gusanga yabivuze ariko n'umwe hariko w'ababyeyi bagenzi banjye bantumye kugira ngo ngaragaze ibyishimo dufite tunejejwe no kuba twagenderewe n'abashyitsi b'imena tukaba tutakwihererana cyangwa se ngo duceceke ibyiza dusanzwe dukorerwa tugenerwa n'ibozi haba ku ruhande rwa leta cyangwa rwa kiriza by'umwihariko dushima cyane ibikorwa nk'ibi biduhuza n'abayobozi tugashima gahunda y'iyobokamana n'isanamitima muri rusange leta ihuriraho n'amadini n'amatorero kuko itwubaka ikaduterama amizero y'ejo hazaza by'umwihariko gahunda y'iyobokamana iha buri wese ubwisanzure bwo gusenga akurikije ukwemera kwe isana imitima na roho tukigura n'Imana ndetse na sosiyete turimo yaba iya hano n'iyo hanze abenshi muri twe n'abahamya mu kuvuga ko binjiye hano bumva isi yabahindukiye ukundi baramewe no kubona abantu bahura igitondo na nimugoroba basenga basingiza Imana nabo bihutira kugana aho baturiza by'umwihariko wa Kristu Gatolika ikintu cya mbere cyabahaye ihumure nk'uko babihamya ni ukuba barinjiye bakabona ku cyumweru umusaseridoti yinjiye aje gutura igitambo cy'Ukaristiya ubundi bakabona baje gutanga amasakaramentu nka penitensiya, ukaristiya, gusiga kw'abarwayi no gufasha bamwe kugarukira Imana. Ikindi gihe bikaba ari amahugurwa muri katesheze, isanamitima n'ubumwe n'ubudaheranwa.
Muriyo gahunda abarayiki bakaba bataratanzwe cyane abo ku rwego rwa Caritas ya Arkidiyosezi ya Kigali. Ababikira babari b'urukundo bahora hano buri cyumweru mu gikorwa cy'amahugurwa n'ubufasha ku barwayi n'abanyantege nke. Paruwasi tubarizwamo ya Butamwa iba hafi yacu nk'umushumba utarumanza iza yaragijwe. Ni ku bw'ibyo bikorwa byiza n'ibindi navuze hano ababyeyi bantumye gushimira abo bose batwitaho. Bansabye no gushimira imiryango yacu by'umwihariko ni ukuvuga abagabo, abana, ababyeyi n'abavandimwe kuri byinshi badukorera tutibagiwe inshuti n'abaturanyi kenshi bagiye bagoboka abana basigaye bonyine bibwirije nano bibasabye bakasubiza mu mashuri abayataye bakabambika bakabungabunga. Kuri ibyo byose twavuga tuti tubikesha iki k'imfungwa n'abagororwa usibye ubuntu bw'Imana inyuza ku bayikunda bakayikundira. Tubasabira buri gihe ngo Imana ibahe umugisha ibongerere imbaraga n'ubushobozi. Nsoza nagira ngo bagezeho cyifuzo cy'abakristu cy'uko muri gahunda ya misa tugenerwa buri cyumweru no ku yindi minsi mikuru ikomeye iba ku mibyizi hakiyongeramo umunsi mukuru wihariye kuri Kiliziya y'u Rwanda ariwo w'isabukuru ngarukamwaka wa Bikira Mariya abonekera kibeho wizihizwa tariki 28 Ugushyingo. Nyiricyubahiro Musenyeri Mwepiskopi wa Diyosezi ya Butare banyakubaha muteraniye hano bakitsi bahire Bakristu bavandimwe bashimiye uko mwanteze amatwi Imana ibahe umugisha. Uyu mubyeyi asabye neza vuze neza ibyo adusabiye by'umwihariko nyakubaho.